Tumenye inyigisho za Kiliziya. Urashaka gusobanukirwa n'amahame ya Kiliziya? Waba se ugishidikanya ku nyigisho Kiliziya tugezaho? Tega amatwi ikiganiro. Tumenye inyigisho za Kiliziya. Nitwa Padri Senyenza Poloni, ndu umurezi n'umuyobozi mu seminari nkuru ya Nyumba, nkaba n'umwarimu umurezi mu seminari nkuru ya Nyakibanda. Nigisha amahame ya Kiliziya. Ubu ngiye kubagezaho ikiganiro ku ndangakwemera ya Kiliziya. Indangakwemera ya Kiliziya ifite ibice bitatu byerekeye ubutatu butagatifu. Ihamya kubaho kw'Imana imwe, Data na Mwana n'Roho Mutagatifu, n'umurimo w'inyabutatu w'abapersona berekeye iremwa, ubucunguzi n'ubutagatifuze. Iremwa ryegurirwa Imana Data, ubucunguzi bwegurirwa Imana Mwana, ubutagatifuze bwegurirwa Imana Roho Mutagatifu. Igice cya mbere ni kigufi. Impamvu ni uko ibyerekeye Imana Data bitigeze bihakanwa n'ubuyobe mu mateka ya Kiliziya, emwe n'ubuhanga bwa filozofiya ishingira ku bwenge bwa muntu. Hari byinshi kandi byiza bushobora kwemeza bihuje n'ijambo ry'Imana. Igice cya kabiri cyerekeye Imana Mwana, icyo gice ni kirekire cyane. Impamvu ni uko Kiliziya yahanganye n'ubuyobe bukomeye bwerekeye imiterere ya jambo w'Imana wigize umuntu. Bamwe bahakanye ubumana bwe, abandi bahakana ubumuntu bwe. Ibyo bikaba byari bifite ingaruka ku murimo we wo gucungura abantu. Inama nkuru ya Kiliziya yabereye i Niseya mu mwaka wa 325 niyo yafashije gutsinda ubuyobe bw'umupadiri witwa Ariyusi. Niseya ni mu gihugu cya Turukiya y'ubu. Ariyusi yari umupadiri wa Gisandiriya mu gihugu cya Misiri. Agana mu mwaka wa 320 yakwije ubuyobe bwemezaga ko Mwana jambo w'Imana atari Imana, kwa ahubwo ari ikiremwa cya mbere cy'Imana hagati y'ibiremwa bindi n'Imana Data ubwayo. Igice cya gatatu cy'indangakwemera cyerekeye Imana Roho Mutagatifu, kigaragaza kamere Imana ye n'umurimo akora muri Kiliziya. Roho Mutagatifu turaza kubigarukaho, abungabunga ubumwe, ubutungane, ubudahemuka ku ruhererekane rukomoka ku ntumwa n'ubugatolika. Roho Mutagatifu atagatifuza Kiliziya hakoreshejwe amasakramentu batisimo ibereye nk'urugi. Tugiye ku gice cya mbere cy'indanga kwemera.
Muna mwebele inise mga kwa magana tatuma kunya nagatanu, abepiskopi waha mirijuku kwe mera kwa abo ikiari mge wajira wati nemera credo mukiratini. Nijewe uhamyu kwe mera kwa kiliza yose. Mukiratini credere in ninshingi jana nukwe mirimana. Yatari ibyo bavuga credere yonyine. Mundanga kwemera rero credere in ijyana na data na mwana na Roho Mutagatifu. Ibyo bikatumenyesha ko data na mwana na Roho Mutagatifu uko ari batatu bose basangiye kamera Imana imwe. Kwemera no kugira Imana icyizere no kwakira ukuri kwayo. Imana ubwayo ni ukuri. Mu isezerano rya kera Abrahamu no muhamya w'ukwemera. Mu isezerano rishya Bikira Maria niwe muhamya udasumbwa n'abantu w'ukwemera. Ukwemera ni impano itangwa ku buntu n'Imana. N'umugenzo mbonezamana ukomoka ku Mana kandi ukaganisha abantu ku Mana. N'umugenzo mbonezamana rero wa ngombwa kugira ngo abantu bagere ku mukiro. Kwemera ni igikorwa kibereye umuntu z'ubwenge yafashijwe n'Imana mu bwigenge bwe yakira ukuri kuvuye ku Mana. Ukwemera kujyana n'ibikorwa by'urukundo. Ukwemera guhora gukura iyo umuntu yumva ijambo ry'Imana kandi agasenga. Ukwemera gutanga umusogongero w'ibyishimo by'ijuru. Nubwo ukwemera gusumbya ubwenge bwa muntu, nyamara nta na rimwe ukwemera n'ubwenge bivuguruzanya kuko byombi bikomoka ku Mana. Mutagatifu Agustini agira atemera maze ubashe kumva, umva maze ubashe kwemera. Ukwemera ni igikorwa cy'umuntu gifasha guha Imana yimenyekanisha igisubizo. Byongeye ukwemera ni igikorwa cya Kiliziya. Kiliziya niyo yemera. Kiliziya ibanziriza, ibyara kandi igaburira ukwemera kwa buri wese. Ukwemera kumwe ni ingirakamaro mu buzima bwa Kiliziya. Nemera Imana imwe data. Imana ni imwe. Data niwe soko y'ubumana asangiye na mwana na Roho Mutagatifu. Imana yimenyesheje umuryango wa Isiraheli nk'Imana imwe rukumbi. Yesu ubwe ahamya Imana nyagasani umwe rukumbi. Imana yimenyesheje Musa nk'Imana nzima. Imana ya Abrahamu, ya Isaki na ya Yakobo. Imana n'Uhoraho. Ntigira intangiriro, ntigira iherezo. Imana isumbya amateka n'isi. Imana ikenutse ku mpuhwe. Imana ni Roho. Masumba byose, mushobora byose. Uhoraho, nyir'ubutungane, nyir'ukuri kandi kaba urukundo. Data ushobora byose. Imana ifite ububasha bwinshi. Imana yimenyekanishije nka nyir'imbaraga. Imana ntakinanira. Ububasha bushobora byose bw'Imana bwerekeye ibyaremwe byose kandi ntibuherahezwa n'ubwenge bwacu. Ubwo bubasha bugaragarira mu gikorwa cy'iremwa ry'ibintu byose bikomotse mu busa. Mu kwigira umuntu kwa jambo no mu izuka ry'umwana w'Imana, mu kuduha impano yo kuba abana bishingiwe kibyeyi n'Imana no mu kubabarirwa ibyaha byacu. Mu ntangiriro Imana yari mu ijuru n'isi. Iremwa nicyo gikorwa shingiro ry'imigambi yose y'Imana yo gukiza abantu. Imana yaremye ibitewe n'urukundo n'ubuhanga bwayo. Igikorwa kiremwa cyitirirwa Imana Data ku buryo bw'umwihariko, ariko umwana na Roho Mutagatifu bagizemo uruhare. Ibikorwa byose byerekeye ibiremwa ni rusange kuba persona batatu, Data, Mwana na Roho Mutagatifu basangiye kamera Imana imwe. Ibyaremwe byaremeye ikuzo ry'Imana, bituma Imana igaragaza ubuntu bwayo n'ukuri kwayo. Imana ibeshaho ibiremwa byayo. Imana yaremye ijuru n'isi. Ijuru n'isi bisobanura ibyaremwe byose, ni ukuvuga abamarayika bagizwe na Roho Nsa, ibindi biremwa byose na muntu. Muntu akaba agizwe n'umubiri na Roho. Ibiremwa byose
imana bivanye mu busa tugeze ku gice cya kabiri cy'indanga kwemera ya Kiliziya. Nemera na Nyagasani umwe Yesu Kristo. Nyagasani ni izina Abayisiraheli bita guhoraho Imana mu isezerano rya kera. Dukunda kurisanga mu gitabo cya Zaburi. Yesu Kristo amaze kuzuka mu bapfuye niryo zina bamwitaga kandi yarihawe n'Imana se. Izina Nyagasani rihabwa na Data na Roho Mutagatifu. Na wavuga ati Yesu ni Nyagasani atabihawe na Roho Mutagatifu. Mu mabaruwa ya Pauli ntumwa tuhasanga kenshi izina Nyagasani ryegurirwa Yesu Kristo. Yesu Kristo niwe mwana rukumbi w'Imana Data ku buryo bwa kamere. Ni umwana w'ikinege w'Imana. Twebwe batisimi duha kuba abana bishingiwe kibyeyi n'Imana ku buryo bw'ineza ku buryo bw'inema y'Imana. Yesu ni ijambo w'Imana wigize umuntu. Mbere ya byose Imana Data yari isanzwe imubyaye. Ni ukuvuga ko mbere y'iremwa ry'ijuru n'isi ijambo w'Imana yariho. Pauli ntumwa avuga ko Kristo ari umuvuka mbere mu byitwa ibiremwa byose. Jambo yavutse kuri se. Ni Imana ikomoka ku Mana. Ahangaha haratwibutsa ko Yesu Kristo ari Imana. Akomoka ku Mana Data, abikesha kubyarwa, abikesha kuvuka. Ni urumuri rukomoka ku rumuri. Iyo ni ishusho itwumvisha ko jambo yahozeho. Ufata buji uyicane, iraka maze ubone urumuri. Fata indi buji maze uyikongeze kuri ya yindi yaka. Buji ya kabiri iragira urumuri rumwe n'urwa ya yindi ya mbere. Ni Imana nyakuri ikomoka ku Mana nyakuri. Yesu Kristo ni Imana nyakuri. Hari benshi bahakanye ubumana bwa jambo. Abandi bahakanye ubumana bwa Yesu w'i Nazareti bemezaga ko ari umuntu gusa. Inama nkuru ya Kiliziya yabereye Niseya muri 325 yemeza ubumana bwa Yesu Kristo bityo igakemura impaka. Mu by'ukuri izuka rya Yesu Kristo ava mu bapfuye ni ryo ryamugaragaje nk'umwana w'Imana mu bubasha bwose bwa Roho Mutagatifu. Umuntu yareba ibaruwa Pauli ntumwandikiye Abanyaroma umutwe wa mbere umurongo wa kane. Izuka ni ryo rimurikira amahame yose twemera kuri Yesu Kristo. Yarabyawe ntiyarimwe.
haramagamba abiri kubyarwa no kuremwa. Umupadiri Twarius wa Alexandria mu gihugu cya Misiri yishingikirije kuri filozofia y'Abagereki yemeje ko Imana ari data gusa. Arius yashyiraga imbere ijambo utabyawe inonjandre, akavuga ko data utabyawe ari we Imana y'ukuri yonyine. Naho umwana Arius yamufataga nk'ikiremwa cya mbere cy'Imana data. Konsili ya Niseya yo muri 325 yemeza ko jambo uzaba Yesu Kristo yabyawe n'Imana data aho kuremwa nayo. Asangiye kamere na se. Konsili ya Niseya yo muri 325 hari ijambo rishya yavanye muri filozofia y'Abagereki maze riyifasha guhamya ukwemera kwa Gikristo no kukurinda filozofia yari igiye kukumira. Iryo jambo ni homo ousios, risobanura ngo asangiye kamere na se. Imana data n'Imana mwana basangiye kamere Imana imwe. Isangira kamere rizemezwa no kuri Roho Mutagatifu mu nama nkuru ya Kiliziya yabereye ahitwa Constantinople muri 381. Niwe byose bikesha kubaho. Ibyaremwe byose mu ijuru no ku isi byabayeho bibikesha jambo w'Imana. Evangeli nitwe na Yohani umutwe wa mbere umurongo wa gatatu. Kristo n'umuvuka mbere mu byitwa ibiremwa byose, kuko byose byaremewe muri we, byose byaremwe nawe, kandi byose niwe byaremewe. Yariho mbere ya byose kandi byose bibeshwaho nawe. Ibaruwa Pawulo inumwandikiye Abanyakorosi umutwe wa mbere kuva ku murongo wa 15 ukageza ku wa 17. Mwana ni w'Imana data yaremesheje byose iyo biva bikagera. Ibaruwa yandikiwe Abaheburayi yongeraho aya magambo, mwana uwo niwe buranga bw'ikuzo ry'Imana data n'ishusho rya kamere yayo, ni nawe kandi uhagaritse byose kubasha bw'ijambo rye. Urandikiwe Abaheburayi umutwe wa mbere umurongo wa gatatu. Icyatumye amanuka mu ijuru ni twebwe abantu no kugira ngo dukire. Jambo w'Imana yabanaga n'Imana data. Amagingo yagenwe n'Imana data agize jambo yigize umuntu, yaje munsi azanywe no gukiza abantu kuko bacumuye ku Mana. Jambo yaje ari umukiza n'umucunguzi w'abantu. Umukiro ni ukubohoka ingoyi y'ibyaha, tukabaho twumvira Imana umubyeyi wacu, tukaba na kivandimwe mu rukundo ruzira uburyarya, turi indahemuka ku mategeko y'Imana, abumbwe no gukunda Imana kuruta byose no gukunda mugenzi wacu nk'uko twikunda. Yasamwe kubwo ari umutagatifu abyarwa na Bikira Mariya n'uko aba umuntu. Ivanjili yanditswe na Mutagatifu Luka tubwira ukuntu marayika Gaburiyeli yabonekeye Bikira Mariya maze akamumenyesha inkuru nziza y'ivuka ry'umucunguzi w'abantu. Jambo w'Imana yasomwe kubasha bwa ari umutagatifu. Evangeli yanditswe na Luka umutwe wa mbere umurongo wa 35. Ubundi umwana asamwa bikesha ababyeyi be se na nyina. Ni ubwa mbere havuzwe Roho Mutagatifu mu ndanga kwemera. Ingingo ya gatatu ni imuvuga ku buryo burambuye. Yesu Kristo ari we jambo w'Imana data bigize umuntu yasamwe nta nkunga y'umugabo ikenewe. Ni umwana w'Imana. Bikira Mariya yari yarasabwe na Yozefu wo mu nkomoko ya Dawudi. Batari abana, Mariya asamye inda kubasha bwa Roho Mutagatifu. Evangeli yanditswe na Matayo umutwe wa mbere umurongo wa 20. Roho Mutagatifu yahurije mu nda y'isugi Mariya kamere Imana na kamere muntu bya jambo wigize umuntu. Bikira Mariya ni nyina wa jambo wigize umuntu, ni nyina w'Imana. Igere cyo bavuga Theotokos. Umubikira ni jambo ryo mu rurimi rw'Igiswayire rivuga isugi. Bikira Mariya yasamye Yesu Kristo. Bikira Mariya ari isugi abikesha Roho Mutagatifu. Yamubyaye ari isugi kandi yakomeje kuba isugi. Yabambwe ku musaraba aritwa agirira ku ngoma ya Pontiyo Pilato. Mu ivanjiri Yezu akira ati, mbese nk'uko Musa yamanitse inzoka mu butayu, niko n'umwana w'umuntu azagomba kumanikwa
kugira ngo umwemera wese agire ubugingo bw'iteka. Evangeli yanditswe na Yohana umutwe wa gatatu umurongo wa 14 n'uwa 15. Umuntu wese uzareba no kwemera Kristo yererejwe ku musaraba azakira. Yezu yabambwe ku musaraba n'Abayahudi bene wabo bamusabiye icyo gihano. Ubundi kubambwa ku musaraba byari igihano Abanyaroma bahanishaga abagome kugira ngo bapfe urupfu rw'agashinyaguro. Yezu baramufashe agenda yikoreye umusaraba we yerekeza ahantu hitwa ku Kigihanga mu Giheburayi Gorogota. Aho niho bamubambye ku musaraba ari kumwe n'abandi babiri, umwe hino undi hirya, Yezu we akaba hagati. Evangeli yanditswe na Yohana umutwe wa 19 umurongo wa 17 n'uwa 18. Yabambwe ku musaraba ari twagirira twebwe abantu b'abanyabyaha, nitwe twari dukwiye kubambwa ku musaraba. Urupfu yapfiriye ku musaraba nitwe rwari rukwiye. Yezu yemeye kutubambirwa kugira ngo aducungure, kugira ngo dutangire ikiru cy'ibyaha. Hari ku ngoma ya Ponsiyo Pilato w'Umunyaroma. Abanyaroma bari barakoroneje igihugu cya Palestina aricyo cya Yezu. Pilato rero niwe waciriye Yezu urubanza rwo gupfa abambwe ku musaraba. Niho yababaye arapfa maze arahambwa. Yezu Kristu yahanuriye abigishwa b'inshuro eshatu zose ibyerekeye ububabare bwe n'urupfu rwe. Mu Ivanjili yanditswe na Mutagatifu Mariko tubisanga aha hakurikira: umutwe wa 8 ku murongo wa 31, umutwe wa 9 ku murongo wa 30 ukageza kwa 32, no mu mutwe wa 10 kuva ku murongo wa 30 ukageza kwa 34. Ububabare bwa Yezu ni ngombwa kubuzirikana. Yezu yagambaniwe n'umwe mu bigishwa be 12 ariwe Yuda Isikariyoti. Yezu yarezwe n'Abayahudi bene wabo, yaciriwe urubanza rw'akarengane, yasabiwe kubambwa ku musaraba ngo apfe rw'agashinyaguro kandi rusuzuguritse. Yihakanywe na Petero inshuro eshatu, yagabijwe abanyamahanga aribo Abanyaroma, baramushinyaguriye. Evangeli ya Mariko umutwe wa 10 umurongo wa 34. Bamuvundirijeho amacandwe arakubitwa aricwa. Yezu yapfiriye ku musaraba hari kwa gatanu mutagatifu isaa 9 z'amanywa. Ihambwa rya Yezu turisanga mu mavanjiri yose uko ari ane. Yosefu wa Arimatiya yasabye Pilato umurambo wa Yezu maze arawuhabwa. Haje na Nikodemo nuko benda umurambo wa Yezu bawuhambira mu myenda hamwe n'imibavu kuko Abayahudi bagenzaga bahamba. Yezu yabambwe mu busitani mu mva nshya, yamaze iminsi itatu mu mva. Ibanye na mo,
nuko ku munsi wa gatatu arazuka nkuko byari byaranditswe. Nyagasani Yesu Kristu yahanuye ibyerekeye urupfu rwe n'izuka rye. Amavanjiri yose adutekerereza ibyerekeye izuka rya Yesu. Ku wa mbere w'isabato, Maria Magdalena azindukira kumva butaratandukana, asanga ibuye ryavuye kumva. Evangeli ya Yohani umutwe wa 20 umurongo wa mbere. Sabato irangiye cyangwa se ku munsi wa 8 niho Maria Magdalena yagiye kureba imva ya Yesu, maze asanga ibuye bari bayikingishije ryayivuyeho. Mutagatifu Mariko atubwira abagore baguze imibavu yo kujya gusiga umurambo wa Yesu. Bibazaga uri bubahirikira ibuye, maze basanga ryavuye kumva. Binjiye mu mva babonye umumarayika arababwira ati, mwigire ubwoba, murashaka Yesu w'i Nazareti uwabambwe ku musaraba. Yazutse, ntakiri hano. Evangeli ya Mariko umutwe wa 16 umurongo wa 6. Yesu yazutse ku munsi wa 3, yapfuye ku wa 5 mutagatifu, maze arahambwa. Sabato yahise ikurikiraho. Twakwibutsa ko umunsi wa Kiyahudi utangira nimugoroba. Yesu yamaze umunsi wose wa sabato, kuvuga amasaha 24 mu mva. Iyo sabato yari umunsi wa 2. Sabato irangiye hatangiye umunsi wa 3, ari uw'icyumweru. Yesu yazutse mu ijoro ryakurikiye sabato, ni ukuvuga ku wa mbere wa sabato. Imana Data niwezu Yesu mu bapfuye ikoresheje ububasha bwa Roho Mutagatifu. Yesu ni umuvuka mbere mu bapfuye nkuko Pawulo intumwa abihamya. Yesu yazutse mu bapfuye nkuko byari byaranditswe. Isezerano rya kera ryahanuye amazu y'umukiza w'abantu, imibabaro ye n'ikuzwa rye. Zaburi ya 16 mudukubone 15 ifite aya magambo: nicyo gituma umutima wanjye unezerewe, amagara yanjye akamererwa neza, n'umubiri wanjye ukadendeza mwituze, kuko utazantererana ngo mperi kuzimu, kandi ukaba utazemera ko umuyoboke wawe agupfana. Mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi hari indirimbo ya 4 y'umugaragu w'Uhoraho igenurizuka. Uhoraho yashatse kumujanjaguza imibabaro, kandi namara gutura ubuzima bwe impongano z'ibyaha, azabona abamukomokaho, azarambe, maze azuzuza atyo umugambi w'Uhoraho. Nyuma y'iyo mibabaro yose azabona urumuri, azanezerwe, namara kumenyekana ko ari intungane, azageza benshi ku butungane. Tubisoma mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi umutwe wa 53 umurongo wa 10 n'uwa 11. Izuka rya Yesu ni ryo riduha urumuri ku iyobera ryose rya Kristo. Urupfu rwa Yesu n'izuka rye ni byo bigize iyobera rya Pasika rihozwaho n'Ukaristiya. Izuka rya Kristo rigaragaza ubutabera bw'Imana Data, iyo yashimye igitambo Yesu yayituye ngo ayikuze kandi akize abantu, maze baronke ibabarirwa ry'ibyaha n'ubutungane. Sakramento ry'abatisimo ridushushanya n'urupfu n'izuka rya Kristo. Maze azamuka ajya mu ijuru yicara iburyo bw'Imana Data. Yesu Kristo amaze kuzuka mu bapfuye, yamaze igihe cy'iminsi 40 abonekera abigishwa be, kandi abaganiriza ibyerekeye amabanga y'Imana. Igitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa umutwe wa 2 umurongo wa 3. Yesu yazamuwe mu ijuru bamureba, maze igicu kiramukingiriza ntibongera kumubona. Iyo ijambo ry'Imana ritubwira ko Yesu yazamuwe mu ijuru, riba rishaka kuvuga ko Imana Data ariyo yamuzamuye kugira ngo imwicaze iburyo bwayo mu ikuzo ry'ijuru. Ijambo ry'Imana rirongera kandi rikatubwira ko Yesu yazamutse ajya mu ijuru. Yesu wamubonye bavanywemo akajyanwa mu ijuru azaza nk'uko mumubonye ajya mu ijuru. Igitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa umutwe wa 2 umurongo wa 11. Mu mibukiro y'ikuzo hari rivuga Yesu asubira mu ijuru, ni irya 2
aho dusaba inema yo kuzajya mu ijuru. Gusubira mu ijuru ni yobera rya sensiyo. Yesu Kristu yicaye iburyo bw'Imana Data. Kwicara iburyo bw'umupersona ni ugusabana nawe ku buryo busesuye. Iburyo ni ahantu heza hicara inkora mutima. Icy'ingenzi ni ukumva ko Kristu ari mu ikuzo asangiye n'Imana se mu ijuru. Kandi azagaruka n'ikuzo. Ingoma ye izahoraho iteka. Yesu Kristu azagarukana ku isi ikuzo ku munsi w'imperuka ajye gucira urubanza abazima n'abapfuye. Igihe ijambo w'Imana yigize umuntu yaje mu bwiyoroshye abana n'abantu atagize icyo abitandukanyaho keretse icyaha. Umuntu yareba ibaruwa yandikiwe Abaheburayi umutwe wa 4 umurongo wa 15. Yesu yabayeho mu bwiyoroshye yumvira Imana se kugeza ku rupfu rw'umusaraba. Ku munsi w'imperuka Nyagasani Yesu azaza ashagawe n'abamarayika be. Ivanjili yanditswe na Mutagatifu Matayo intumwa irabivuga. Igihe umwana w'umuntu azaza yuje ikuzo ashagawe n'abamarayika bose, ubwo azicara ku ntebe y'ikuzo. Ibihugu byose bizakoranyirizwa imbere ye, maze atandukanya abantu nk'uko umushumba asobanura intama n'ihene. Ivanjili yanditswe na Matayo umutwe wa 25 umurongo wa 31 n'uwa 32. Ku munsi w'imperuka Kristu azashyikiriza Imana se ingoma itagira urubibi kandi itazashira. Ingoma y'ineza, y'ubutungane, y'ukuri n'ubugingo. Ingoma y'urukundo, y'amahoro n'ubutabera. Tugeze ku gice cya gatatu cy'indanga kwemera ya Kiliziya. Inama nkuru ya Kiliziya y'Inisiya yo muri 325 imaze guhamya kwemera kuri mwana yaravuze ngo twemera na Roho Mutagatifu maze ihita irekeraho. Mu myaka yakurikiyeho cyane cyane bibanda kuri filozofiya bibazaga ibibazo kuri Roho Mutagatifu, ku nkomoko ye no ku isano afitanye na Data na mwana. Habonetse rero abayobe baje kwemeza ko Roho Mutagatifu ari ikiremwa cya mwana. Abo bayobe baje kwitwa abarwanya Roho Mutagatifu. Kiliziya ntabwo yicaye aho gusa. Abahanga muri teolojiya bakoze ubushakashatsi. Muri bo twavuga Baziri w'i Kayezariya, Gerigori wa Nisa na Gerigori w'i Naziyanze mu karere ka Kapadosiya. Baziri yanditse igitabo kuri Roho Mutagatifu kigaragaza ubumana bwe, nubwo ateruye ngo avuge ko Roho Mutagatifu ari Imana kubera ko atashakaga kurakaza abajegajegaga mu kwemera. Ahubwo Baziri yemeje ko Roho Mutagatifu ari Nyagasani. Inama nkuru ya Kiliziya yabereye ahitwa Konstantinopoli muri 381 yifashishije inyandiko z'Abakapadosiyani maze ihamya ukwemera kuzima kuri Roho Mutagatifu. Yaboneyeho n'umwanya wo kuvuga kuri Kiliziya, kuri Batisimu no ku zindi ngingo kugeza kuri Amen. Irangiza indangakwemera ndende dufite. Nemera, twemera ni ijambo rihamya ubumana bw'umupersona Data, Mwana na Roho Mutagatifu. Roho Mutagatifu ni Nyagasani utanga ubugingo. Nyagasani n'ufite kamere Imana. Gutanga ubugingo bikwiriye Imana, ntabwo bikwiriye ikiremwa. Ikiremwa gihabwa ubugingo. Inama nkuru ya Kiliziya ya Konstantinopoli ya mbere muri 381 yemeje ko Roho Mutagatifu aturuka kuri Data. Kwemeza ko Roho Mutagatifu akomoka ku Mana Data ni ubundi buryo bwo kwemeza kwasangiye kamere n'Imana Data. Inama nkuru yabishingiye ku Ivanjili yanditswe na Mutagatifu Yohani intumwa umutwe wa 15 umurongo wa 26. Nyuma niho hongeweho no kuri mwana mu gice cy'iburengera zuba. Kongeraho ariya magambo no kuri mwana filioque mu kilatini undangakwemera bitabereye mu nama nkuru ya Kiliziya byarakaje abakristu b'iburasirazuba, byaje no kubimwe mu mpamvu zo gutandukana kwabaye mu mwaka w'igihumbi 54.
nyamara mu byerekeye teolojiya ari ya magambo yongewe mu ndangakwemera ntabwo ari ubuyobe akomoka kuri Agusitini abakristu b'iburasirazuba batigeze bahakanira ubuhanga n'ubutagatifu Konstantinopoli ya mbere yemeje ko umutagatifu asengwa agasingizwa hamwe n'Imana Data na Mwana gusengwa bigenerwa Imana kimwe no gusingizwa gusengwa no gusingizwa byari umutagatifu bimuha umwanya mu butatu butagatifu bikatwibutsa batisimo mu izina ry'Imana Data na Mwana n'ari umutagatifu twareba ivanjiri yanditswe na Matayo umutwe wa 28 umurongo wa 19 izina ni rimwe Imana naho bene ryo ni batatu Data Mwana n'ari umutagatifu rero umutagatifu ni we bwirije abahanuzi ibyo bavuze iyi ngingo yemeza uruhare rwa Roho Mutagatifu mu mateka yo gucungurwa kwa bene muntu mu isezerano rya kera no mu isezerano rishya Bibiliya yanditswe n'abantu bahumekewemo na Roho Mutagatifu bayobowe na Roho Mutagatifu ibaruwa ya mbere Pawulo intumwandikiye Timote umutwe wa gatatu umurongo wa 16 n'uwa 17 ibaruwa ya kabiri ya Petero intumwa umutwe wa mbere umurongo wa 21 niyo mpamvu Bibiliya ari ijambo ritagatifu ry'Imana Turiho turatanga inyigisho ku ndangakwemera ya Kiliziya tugeze aho twemera Kiliziya imwe nemera na Kiliziya imwe ijambo kwemera credere in mu Kilatini rihamya ubumana mu Kinyarwanda ni ijambo rimwe dufite nemera ariko mu Kilatini kuri Kiliziya hari credere gusa Kiliziya twemera ni imwe Nyagasani Yezu Kristu yashinze Kiliziya imwe rukumbi mu mateka niho haje ubwitandukanye bitewe n'ibyaha by'abantu ariko haje kubaho ugushaka kongera kuba Kiliziya imwe Kiliziya ni ntagatifu ubutagatifu bwa Kiliziya ibukomora ku Mana imwe Data na Mwana na Roho Mutagatifu Imana Data ni nyir'ubutagatifu ku buryo buhebuje Muntu yarebe igitabo cy'umuhanuzi Izayi umutwe wa 6 umurongo wa 3 Imana niyo yitoreye umuryango wa Isiraheli iwitaho irawutagatifuza iwutegurira kwakira umukiza Nyagasani Yezu Kristu Nyagasani Yezu Kristu niwe ntungane y'Imana niwe yashinze Kiliziya yarayitagatifuje ayisukuza amazi n'ijambo ribiherekeza kugira ngo ayihingutse imbere ye ibengerana nta bwandu n'iminkanyari cyangwa indi nenge ahubwo ari Kiliziya ntagatifu kandi itagira amakemwa ibaruwa Pawulo yandikiye Abanyefezi umutwe wa 5 umurongo wa 26 na 27 rero umutagatifu ni ufite umurimo wo gukomeza gukwiza
no gusoza ubutagatifuze hano ku isi hatagatifuza kiliziya cyane cyane hakoreshejwe amasakramentu arindwi yashinzwe na Kristo. Kiliziya mu mateka ifitemo intungane n'abanyabyaha ni nayo mpamvu igomba guhora yivugurura. Twese muri kiliziya duhamagariwe ubutungane. Ubutungane bwa kiliziya ntibishobora gutakara. Kiliziya ifite ibice bitatu. Abahiri bo mu ijuru barimo Bikira Mariya udasumbwa n'abantu utagatifu Rose mu Purugatori mu isukuriro na kiliziya ikiri mu rugendo hano ku isi. Ni ngombwa kumva neza ubutungane bwa kiliziya. Ntitubwitiranye no kuba inyangamugayo ijana ku ijana mu mateka y'isi. Kiliziya ni Gatolika. Gatolika ni ijambo rikomoka ku Kigereki rikavuga ikigenewe bose ikiri hose. Ijambo Gatolika si ryo guhangana n'abaprotestanti baje nyuma mu kinyejana cya 16 kandi nabo bemeza ko Kiliziya ari Gatolika. Kiliziya ni Gatolika kuko Kristo ayirimo, kuko yigisha ukwemera ku buryo bwuzuye, kuko ifite ibyangombwa byose bigeze abantu ku mukiro, kuko yohererejwe amahanga yose mu bihe byose no mu mico yose y'abantu. Ubusabane Gatolika busaba guhamya ukwemera kumwe, guhabwa amasakramenti amwe no kugira ubuyobozi n'ubusabane. Kiliziya Gatolika imenya isano ifitanye n'Abayahudi. Kiliziya n'amadini gakondo bifite isano ishingiye ku nkomoko imwe n'iherezo rusange ry'inyokomuntu. Twese tuva ku Mana kandi tukagana ku Mana. Agakiza kava kuri Kristo we mutwe wa Kiliziya kandi kakagera ku bantu kanyuze muri Kiliziya yo mubiri we. Kiliziya ishingiye ku ntumwa kubera impamvu zikurikira: inkomoko yayo, kuko Nyagasani Yezu Kristu yayishingiye ku ntumwa 12, kubera inyigisho yayo, kuko yigisha ibihuje n'ibyo intumwa zigishije, kubera imiterere yayo structure, kuko yubatse ku ntumwa igatagatifuzwa n'intumwa ikayoborwa n'intumwa n'abazisimbura aribo bepiskopi bunze ubumwe na papa usimbura Petero. Ugusimburana kw'intumwa gukeshwa isakramentu rishyira bamwe mu nzego cyane cyane mu rw'ubwepiskopi. Ndahamya ko batisima rimwe ikiza abantu ibyaha. Umurimo wa Kiliziya wo gutagatifuza abantu ushingiye ku masakramentu batisima imibereho nk'urugi no ku yindi mihango mitagatifu ndetse no ku isengesho. Kiliziya itanga amasakramentu arindwi ari mu bice bitatu. Hari amasakramentu y'ibanze atoza umuntu ubukristu ni batisimu, gukomezwa n'ukaristiya. Hari amasakramentu agandura cyangwa se n'ubukristu iyo bwangijwe n'icyaha cyangwa uburwayi n'izabukuru ni penetensiya n'ugusigwa kw'abarwayi. Hakaba n'amasakramentu akorera Kiliziya cyangwa yubaka ubusabane muri Kiliziya: ubusaseridoti no gushyingirwa. Ukaristiya ni ryo sakramentu rikuru kuko ari sakramentu rya Nyagasani Yezu Kristu ubwe. Yezu Kristu ari rwose mu Ukaristiya n'ubumana bwe n'ubumuntu bwe na roho ye n'umubiri we n'amaraso ye. Andi masakramentu yose atuganisha ku Ukaristiya. Sakramentu rya batisimo rihuri hawe kuvuka bundi bushya mu mazi no muri Roho Mutagatifu, agahinduka umwana wishingiwe kibyeyi n'Imana Data, akagurugingo rw'umubiri wa Kristu ariwo Kiliziya n'ingoro ya Roho Mutagatifu. Batisimo ikiza abana bato icyaha inkomoko, naho abakuru ibakiza icyaha inkomoko n'ibyaha byabo bwite. Sakramentu rya mbere rikiza ibyaha ni rya batisimo. Ibyaha bikorwa nyuma ya batisimo bikizwa n'isakramentu rya penetensiya. Ntihareba ivanjiri yanditswe na Yohani intumwa umutwe wa 20 umurongo wa 22 na 23 ryunga umukristu n'Imana ndetse na Kiliziya kandi rikamuzanira amahoro n'ibyishimo mu mutima. Sakramentu ry'Ukaristiya rikiza ibyaha bito. Kiliziya ifite ubutumwa n'ububasha bwo gukiza ibyaha
ngo bashabusigiwe na nyagasani Yesu Kristo. Batisimo itanga ubusaseridoti bwa cyami. Umukristo wese ni umuhanuzi, umuhereza gitambo n'umwami. Batisimo gukomezwa n'ubusaseridoti n'amasakramentu atangwa rimwe gusa ntasubirwamo. Batisimo ni ishingiro ry'ubuvandimwe n'iry'ubumwe bw'abakristo bose, abagatolika, aborthodoxi n'abaprotestanti. Ntegereje izuka ry'abapfuye n'ubugingo bwo mu gihe kizaza. Abapfuye bazazuka ku munsi w'imperuka maze bacirwa urubanza rwa nyuma. Nemera izuka ry'imibiri. Imibiri izazuka. Urupfu ni ugutandukana k'umubiri na roho. Umubiri ushangukira mu mva, naho roho igahinguka imbere y'Imana, igacirwa urubanza rw'umuntu ku giti cye. Imana yaremye umubiri. Umubiri ufite agaciro. Jambo Imana yigize umuntu. Umuntu wese afite agaciro. Izuka ry'umubiri ni isozwa ry'iremwa n'iry'ugucungurwa by'umubiri. Kristo yazutse mu bapfuye. Azatuzura ku munsi w'imperuka dufite umubiri utazongera gushanguka. Roho izahindurwa ukundi ku munsi w'imperuka. Nyagasani agarukanye ikuzo. Kumva uko izuka rizagenda ni ibintu birenze ibyo twatekereza n'ibyo twakumva. Gupfira muri nyagasani ni ugupfa ufite intebe ntagatifuza. Nta cyaha kijyana mu rupfu ufite. Uwemera Kristu ashobora guhindura urupfu rwe igikorwa cyo kumvira Imana. Hari ijambo rikwiye kwizerwa. Nidupfana na Kristu tuzazukana nawe. Ibaruwa ya kabiri Mutagatifu Pawulo ntumwandikiye Timote umutwe wa kabiri umurongo wa 11. Nemera ubugingo bw'iteka. Ubugingo bw'iteka butangira umuntu akimara kwitaba Imana. Bubanzirizwa n'urubanza rw'umuntu ku giti cye rucibwa na Kristo umucamanza w'abazima n'abapfuye. Urubanza rw'umuntu ku giti cye ruzemezwa no ku munsi w'imperuka. Urubanza rw'umuntu ku giti cye rugamije igihembo buri wese umaze gupfa ahabwa n'Imana muri roho ye idashobora gupfa hakurikijwe ukwemera n'ibikorwa bye. Icyo gihembo ni ukwinjira mu ihirwe ry'ijuru cyangwa kubanza gusukurwa mu purugatori cyangwa se igihano cy'iteka. Ijuru ni ibyishimo bikomeye kandi bidashira. Abapfuye buje ubutungane badakeneye irindi sukurwa bahita basanga Yezu na Bikira Mariya, abamarayika n'abatagatifu. Abo ni bo bagize Kiliziya yo mu ijuru, aho babona Imana imbona nkubone. Ibaruwa ya mbere Pawulo yandikiye Abanyakorinto umutwe 13 umurongo wa 12. Abo rero bakabana mu busabane n'ubutatu butagatifu kandi bagasabira Kiliziya ikiri mu rugendo no ku isi. Hari ijambo amen risoza indangakwemera. Indangakwemera isozwa n'ijambo amen. Iryo jambo ni naryo risoza igitabo cy'ibyahishuriwe Yohana intumwa. Rinasoza amwe mu masengesho yo mu isezerano rishya n'amasengesho yo muri liturujiya ya Kiliziya. Amen isobanura yego yacu yuje ukwizera kandi yuzuye. Dushyira ku byo tuba tumaze guhamya, bityo tukizera rwose nyirukuba amen Uhoraho. Gitabo cy'ibyahishuriwe Yohana intumwa umutwe wa 3 umurongo wa 14. Uhoraho ariwe nyagasani wacu Yesu Kristo. Mwari kumwe na Padiri Apuroni Senyenzi, umurezi n'umuyobozi wa seminari nkuru ya Nyumba muri diyosezi gatolika ya Butare, akaba n'umwarimu w'amahame ya Kiliziya mu iseminari nkuru yitiriwe Mutagatifu Karoli Borromeo yo mu Nyakibanda. Imana ibakomeze, ibahe umugisha, ibafashe. Abagatolika tujye duhamya ukwemera ntapfunwe kandi turangwa n'ibikorwa byiza bizatugeza mu bugingo bw'iteka. Tumenye
inyigisho za kiliziya. Urashaka gusobanukirwa n'amahame ya kiliziya? Waba se ugishidikanya ku nyigisho kiliziya tugezaho? Tega amatwi ikiganiro tumenye inyigisho za kiliziya.